Yes, reka nongere ngusuhuze cyane ari nako nongera kugwikaze inshuti mukunzi aho uri hose ku isi yose nongiye kugwikaze cyane nanone nubundi ikaze nanone muri za gahunda z'amakuru abakomeje kugenda agaruko cyane mu bitangazamakuru bitandukanye yaba hano mu Rwanda cyo kimwe no hanze y'u Rwanda reka nanone dukomoze gato ku makuru yabaye Imaka mu mitwe ya benshi aho rwose bamwe bari kwibaza bati ubundi igisobanuro cy'uburyo ki M23 yagaragaye iri kumwe n'inama ni ikihe ese ubundi ni ikihe gisobanuro kiri hagati y'uburyo ki M23 yagaragaye iri kumwe n'inama yigeze kugaragara iri kumwe na General Ngunda ndetse iza kugaragara iri kumwe n'Inkotanyi mu gihe cyo kubohora u Rwanda guhera mu gihe cy'1994 kugeza 94 bicu n'ubundi bati iyi nama ishobora kuba ari imwe n'iyo Inkotanyi yari ifite ndetse iyi nama ikaza kugaragara iri kumwe na General Ngunda nawe wahoze arwanira mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu munsi rero ikaza kuba yagaragaye imbere y'inyeshamba z'umutwe wa M23 bamwe bati kubera ko inama ari itungo rigira amahoro rizi kubana neza n'izindi nyamaswa muri make ni nayo mpamvu iyi nama yaje kuba yagaragara imbere y'Inkotanyi kuko ni ikimenyetso n'ubundi kigaragaza amahoro ndetse ngo aho ihagaragaye ngo haba hagiye kuba ibitangaza gusa ariko nubwo ibyo byose bifatwa gutyo nago habura ikindi kihishe inyuma y'iyi nama y'umweru ngufi inanutse ifite amaguru ananutse ni nama rwose isa neza nk'iyo General Ngunda yigeze kugaragara afite bamwe batese ubundi niba ari ya yindi General Ngunda yigeze kugaragara ari kumwe nayo yaba imaze imyaka 10 ikiriho ubundi gute byaba byifashe bitereka n'ubuduhere muziri muzingo ndetse kubera impaka ziri hirya no hino z'abantu bari kuvuga bati iyi nama ifitanye isano Inkotanyi ziri kumwe n'inama Ni nama rwose yaciye impaka hirya no hino bamwe bati ni umupfumu ati wa mupfumu wagaragaye ari kumwe n'Inkotanyi 94 yongeye kugaragara ari kumwe n'inyeshamba za M23 na za Sarambwe 2024 reka duhere muziri